bwakeye na amahoro namahoro buri ubona bariyo batandenganyije ko twebwe abariyo turababaye rwose ariko nyine kumbwira ngo abari giye ubaza sukundenganya babarije minisitiri mushya se ko bamufite nawe baramubajije ngo ariko byose ngo n'ubundi ngo byose ngo uravuga rikijyana ngo byibura ngo turitse ikintu reka urabombe ndaturitse ikintu urumva ikibazo kiba gihari muri biriya bintu nubwo ntari umuhanga muri byo ariko ni ukubanza kumenya ubundi aperi kukirimo kwanga iyi tariki harimo ibintu bibiri natekereje Rayon Sport iri muri crise y'amafaranga yego ni nako biri rwose noneho yiga profit ikavuga ngo aperi niza igakina mbere turajya muri stade abaturage twese kuri aperi na Rayon bakinnye ngira ngo n'abatazi zakinnye bajyayo yego bishyure menshi noneho Rayon Sport wenda ihemba abakinnyi cyangwa icyo utubazo turi emergency yego mukeba wa aperi nayo ndimo nibyo nibwira nayo ikavuga iti reka tubanze dukine n'izindi bizageraho tujya gukina nabo noneho abakinnyi baragumutse baranatashye baragiye iwabo guhinga ntawe ugikina tuyitsinde kandi nayo wayumva rwose ngewe rero nkurikije aperi intambara irimo irwana zo gusaba ko izakina nyuma leta ikine mbere bose bari mu nyungu aperi nikina nyuma izasanga abakinnyi ba Rayon niba babakire banyu badashoyemo amafaranga atari amagambo gusa kuko ukuntu wabakabirizaga nari nzi ko buri umwe bamuguriye nka Range Rover nka ya yindi iri ku mihanda wari urimo tubwira amazina y'abakire ngiye bavugaga abakire nkabanzi ngo icyitwa inzara muri Rayon kirarimbutse oya kigiye kurimbuka niba duha ubuyobozi noneho ariko niyo game barimo bakina niko mbitekereza ariko Ferwafa ikwiye kugireka kurema impamvu z'intambara uburyo igomba kureka impamvu z'intambara niba yari yarasohoye liste siyo mugenga bihe oya umugenga bayita Rwanda Premier League iyobowe na Bwana Haji Yusuf Mudaherana ariko bikagengwa na Ferwafa n'ibihe umugisha nyine niba abo uko bagenga ibi ariko hari ibihe byagenwe yego niba harajemo ibirarane rero ninde ibirarane byo bari babigeneye bate bari babigenye ko 19 aribwo Rayon Sport na APR zigomba gukina yego rero niba umugenga bihe yaba iyo company yaba na Ferwafa bari bemeje ko iyo tariki umukino ugomba kuba yego APR ivuga ko umukino utari bube igomba gutanga impamvu itagibwaho impaka wa mugani w'umucamanza mu rukiko niba yavuga ngo ikimenyetso kitagibwaho impaka ikimenyetso cya muganga burya ngo kirasobanurwa ariko ntikigibwaho impaka uvuga ngo ibyo yapimye si byo cyangwa nibyo keretse iyo bazanye umuganga uri ku rwego nk'urwe akerekana ko ibyazanywe na mugenzi we bituzuye yego niba bari bavuze itariki 19 Ferwafa n'iyo company yindi baremerera aperi guhindura umukino kubera ko habaye iki ni ukubera ko sibo bapanga ingengabihe y'imikino y'ibirarane niba wayiteguye ari uko yari yayubatse wowe usaba ko ihinduka tanga impamvu itagibwaho impaka kugeza ubu ntabwo nze mu bintu numvise bari abantu bavuga namwe muravuga mwese muba muncanganyikisha ntabwo maze ibintu murimo ariko icyo nibaza aperi ivuga ko igomba guhindura umukino kubera ko habaye iki kubera ko ishaka gukina yavuze ko ishaka gukina ingengabihe ikazajya ikina ikirarane nyuma ya jurune ikirarane inyuma ya jurune none se aperi niyigena uko imikino ikorwa cyangwa bayiha lisite nayo igakina icyo nicyo kibazo umuvugizi wa Rayon Sport yibajije ariko igisubizo ni iki ngiki igisubizo nayo ni nk'andi makipe irahabwa
igisubizo aperi umva we mureyo ceceka numva umuvugizi wa aperi iby'abareyo nabyumvise reka umuvugizi wa peri ninde Sikovi eji nyibwirira hano kuntu gahunda zifashe iyo Rwanda Premier League bicaye na Ferwafa bombi bashaka ibisubizo ku ma equipe yose Ejide ntabwo mwumvise ikibazo cyanjye kirabaza ngo yego ni iki gituma peri ishaka yanga kubahiriza liste yahawe igashaka kuba ari igena uko ikina ubwo abaperi nabo cyangwa abareyo niko babyibaza ariko ubundi kuntu gahunda zimeze Ferwafa na Rwanda Premier League bafata ingengabihe bakayihereza ama equipe yombi ku buryo bungana yose hanyuma irekarama nk'uko wari urimo bivuga ikazana impamvu ifatika kuko bajya aperi bavuze ko ishaka gukina umukino wa gatandatu wa shampiyona idashaka ikirarane uwo mukino ni none agasogi ariko none abantu bakibaza bati basohora ko umukino uzakinwa ku itariki 19 aperi na Rayon Sport zose nta nimwe igeze iburana umva ikibazo mfite ubushake bwa peri ni igisobanuro cy'impamvu ikomeye abantu niko babitekereza ariko ntabwo ariko biri niba atari ko biri rero Ferwafa niramuka ihinduye umukino urumva hari n'ibintu baretse abantu bakarwana urabona nka Rutsiro batwibiye Rubavu batwima penalty banga ko tubatsinda kugira ngo babarememo murara ariko mu by'ukuri batwimye penalty iyo penalty abantu bose barayibonye ariko ntabwo bikuraho ko twatsinzwe nubwo ari uwatwimye penalty voilà mwaratsinzwe amanota turayabura ariko iyo batatwiba penalty ebyiri zose tuba twaratsinze mukananganya kimwe Rayon Sport yarakinnye igeze aho biranga abari abakinaga football batangira gukina volley ariko banga kuduha penalty ibyo turabyakira ko twatsi ni Rutsiro mvuga ni Rutsiro ataragiye umuntu witiranya amakipe ikipe yacu irasobanutse yego rwose n'abareyo baje bemera bavuga baturiya mukino Rutsiro ikina nuguma ku kibuga zatsinda izindi zitari Rayon zitari arbitre nakoreye batsinda cyambibe nicyo kizashoboka rero hano ngewe urumva bano bafana baba bafite derby yabo n'amakipe ntekereza ko Ferwafa ikwiye kuva hagati y'ihangana rya Rayon Sport na Gasogi ihangana rya Rayon Sport na Aperi abafana bakishyushya ubwabo abakinnyi mu kibuga nabo tuzajyayo ubwo nyine babiteguye yacu wenda hazaba hari uwavunitse wenda bazaba bamaze no kudutegura badutsinde urumva ntabwo none abantu bagiye gukina umupira ngo tuvuge ngo baratwibye turabatsinze cyangwa turanganyije ahubwo bagiye bagenda bavuga bati Ferwafa yakoze ibi niyo ntuza yanyu ikora amaliste ntazi uko yitwa Rwanda Premier League bakwiye abantu bari mu mukino mu by'ukuri bakwiye kureka utuntu tw'urukururano niba ariko ndi butwite bakareka umuntu agatsinda undi urabona hari ukuntu abana bajyaga umwe ashotora undi ashotora undi bagaca inkoni buri umwe bakamuha bati mukubite mu Rwanda ku buryo urusha imbaraga asigara mutinya yego rero hano Ferwafa nishaka ko abantu barwana ngo utsinze undi ariwe userebura igeraho yabona undi hari ukuntu igera ikavuga iti Ferwafa ikaba nka wa muntu urwana adafite intege akavuga ati nimumumfatire mumfatira mbone bakuremo akantu ko kumumfatira ngo mbone urumva atera impamvu ishaka kubisunika niyo yo kugira ngo Rayon Sport nayo ihora isa n'akanyoni karitse ku nzira izi niba buzacye cyangwa budacya ku bijyanye n'imibereho barimo barayisunika ngo bazakine igeze kure irembye nicyo ubundi nicyo aperi irimo kuburana ibinge niko bitekereza ibanze uko bikomeza bijegera irembe nibabona ijya gushiramo umwuka bati bacize none bakora icyitwa guhubura pana kwicyo
hari niyo namba. kandi ikindi cyabayemo buriya nuko Rwanda Premier League yabanje kumenya muri ministeri Stade Amahoro ikibuga kigiye kongera kuvugururwa. So niyo mpamvu rero nka match ikomeye mu mpamvu Ferwafa itanga Rwanda Premier League itanga ivuga ko impamvu yashyize kuri iyo tariki ari uko bamaze kumenya ko Stade Amahoro igomba kuba ivugururwa ikibuga. Ibyatsi bateyemo byari ibyate byo gutestinga. Yego. Babonye bitabasha kujera inkweto cyangwa se abahagararamo. Urumva ngo bagiye kubihindura. Iyo niyo mpamvu nyamukuru rero Ferwafa yari yasabye na Rwanda Premier League bari basabye ko match yigizwe imbere ho gatoya. Harimo ibintu bibiri rero. Icyo sinari nyizi. Niba ari icyo APR uretse no kuvuga ngo isunikire Rayon Sport habi irimo iranayisunikira kujya kuri pere. Nicyo bashaka n'ubundi. Noneho nitukinira kuri pere twebwe nk'abantu b'irutsuro tuba twaje kureba icyo mupfa nk'abazi ubundi bumurapfiki. Urumva? Mwishyuza ibihumbi niyo mwakwishyuza ibihumbi 100 ntago mwakuramo miliyoni 50. Yego. Kandi miliyoni 50 ngira ngo ntizahemba staff. Payroll yacu ni 54. Ntako ntaringize. Nabarebaga nkabona mutarenza 50 none harenze wenye ikora muri kwiso. Ukuntu muvuga yaba ariko mwahembaga abakinnyi ba Rayon Sport akabaye bose bari mu bicu. Umuntu ungana n'amafaranga n'ibikorwa. Urumva? Yego. Ubwo rero APR irashaka kubanigira gusigamo kubakina namwe mwakennye ariko mukanakina ntacyo muri bucyure. Nk'ukuntu Kenisi yewe namamaje Kenisi ahubwo katarampa injyawuro. Nawe urakeneye injyawuro? Ntabwo watamiye se? Reka da. Ntabwo ukuntu rero nakamejeje nkababwira ntabareye mumanuke Kenisi abice. Ahubwo rero yarabajahaje nubwo mwamutsinze igitego. Kenisi ntabwo yabuze miliyoni 60 rwose zikaba kabizo ngizo. Yayacamitishije mucuti wawe se muhungu. Niwe yacakije ba se muhungu na ba Buriane nibo bayariye. Abo bari baje ku kazi reka giye nari ku munwa gusa. Nabo ko bari kokereje ku munwa ra. Hanyuma rero ubwo sabareyo ko bari bambwiye nyine ngo bavuganire nyine byumvikane ubwo nyine tubabwire gute se? Muratahu wabareyo harya ni Gicumbi wabivuze cyangwa ni Ntusi ngo bagenda wabareyo. Ikintu gihari ntacyo nabavugana ko ntabwo mfite uburyo bwo kuvuga ibi bintu ariko mu buryo buri logique uko mbyumvise niba ariko biri. Abayobozi bo gushyiraho ingengabihe biteza amakimbirane hagati y'abafana n'amakipe. Niba impamvu bari bazanye match hafi ari kugira ngo ikipe zikorere muri Stade Amahoro Rayon Sport ibona amafaranga abantu bishyura. Icyambere Ferwafa mu nshingano ifite niba ntibeshye harimo n'iterambere ry'ikipe yateye imbere ntekeza ko Ferwafa ibidahombye. Yego cyane. Nirekere Rayon Sport na APR bikinire muri Stade Amahoro batarajya gusimbuza ubwatsi cyangwa kongeramo. Rayon Sport yibonera amafaranga ntekeza ko nta kintu bitwaye. Ferwafa ni uburyo bwiza bwo kugira ngo ikipe n'ibibazo bikeya ifite ntibuhembe cyangwa se igire n'utundi tuntu ikemura. Hanyuma abafana ubusabe bwa APR se bwo bwirengagizwe. Abafana nibo bazazana amafaranga aho ndi ku ruhande rwa Rayon Sport. Hanyuma ubusabe bwa APR. APR nta matsinda yagiyemo ngo tuvuge ngo niyo ikiva ku kibuga yazahaye. Cyangwa ngo ntago twakina na Rayon Sport kuri 19 21 wenda tuzacakirana na Misiri. Yego. Na Pyramide. Yangiye mu Misiri wenda bagaragaza ko bazabagiye gukina n'ikipe y'igihanganje ariyo mpamvu bashaka ko bakina n'amakipe matoya aboroheye. Agasogi muri Kenisi yakoze umuti ni uzishyuza. Eshwe. APR. Ubwo atari uzishyuza ntacyo mbivuze. Yaba ari utuba twatangiye ibikorwa byerekana aho match izabera. Kenisi ndamwemera ku mafaranga. Genda mwemera umugabo upagasiriza urugo rwe ntawakoze mu mufuka mwese mukoramo muyajyana. Ugira ngo afite igitebo cyo guturamo nk'ababandi bose. Ariko ikintu gihari APR
kugeza ubu impamvu y'ikibuga kigiye gusanwa iyo wari wakoze lisite yumvikanye. yego Impamvu y'uko pe Rayon Sport yakubonera amafaranga nayo ifite ishingiro ntekereza ko Ferwafa ikwiye kumva. Ariko impamvu ya peri yo kuvuga ngo nibanze Gasogi ye kugira ikirarane, ntabwo nzi niba iyo ifite ikirarane ariyo ifite ikibazo, kuko siyo ngengabihe, si igenga ibihe. Keretse habaye hari amategeko afite icyo bivuga, avuga ngo nta match ikinwa ikirarane kitaravamo. Ariko njye nicaye iwanjye muri salo nkumva biwanjye baravuga bati iyi kipe Man City cyangwa za Liverpool nubwo ubona inganya n'iyi amanota ngo ifite ikirarane, yo ifite amahirwe aruta yayiye. Iyo ayo makuru kumva. yego Nibi birarane byemewe rero, ntekereza ko gukina na Rayon Sport babireka abantu bakine, be guteza impagarara zidafite icyo zimaze ku mpande zose. Kubera ko uyu mukino nusubikwa, nuvuga ngo ikibuga baba bagicukiye ku bandi bantu, aperi bayishyize kuri Rebero, ndavuga ku Gasongero. Kandi atari iyo kugeza ubu sindumva impamvu zayo, usibye kuba ishaka gukuramo ikirarane. Kandi si igena igihe ibirarane biviramo, sinayigena igihe bigiramo. Kuki ari igena uko bivamo, sitaragena uko bijyamo. ariko irifuza nk'uko andi makipe nayo yemerewe kwifuza akandika. kwandika kwayo se nibyo bivuze ko bigomba guhita byubahirizwa. ahubwo hari ikindi abantu bafite ubwo. Oya, kuba yanditse byo ntacyo bitwaye, nta nubwo ari icya. Ariko icyo turimo tuvuga n'abafana ngira ngo bavuga cyangwa n'abandi ba Ferwafa yo nisuzume impamvu aperi itanga, niba ari Ferwafa cyangwa ari babandi bakora lisite. Ni impamvu itanga, ni impamvu yabanganira imigendekere cyangwa ibyishimo by'abafana ku masitade na football n'amahame yayo. Nka arbitre wo gukemura iki kibazo, kandi kagikemura mu buryo butari nk'ubwo wa mwa arbitre w'Irubavu twimye penalty, yararyamye aragarama, yashyizeyo ukuguru kutageze, yashyirayo ukuboko. Arbitre ahita areba no hirya, ntiyanamureba nibura ngo abishidikanyeho. Nta nirihangana, azi ngo twarabyibagiwe. noneho reka nkwibarize ikibazo Scovi, tujya ku musozo. Aricyo cya nyuma binkuremo. hano mu Rwanda hareba uruhande rw'abafana n'abayobozi b'amakipe bavuga ko hari amakipe ngo ahozwa nko hejuru ku idembe bagatunga intoki amakipe atarenze 3 ngo yifuje ngo icyifuzo kibitegeko ngo muri iriya nzu, ndavuga muri Ferwafa. Ubwo ntabwo ndi buvuge amakipe, ariko bavuga ko atarenze 3 kuko hari nutayavuga ntayo ndi buyavugeho. Byese inyankunda abanyamakuru bavuga amafefeko. Niba utazi amazina ukaba utazi impamvu babivuga, ceceka, zana ikibazo cya kabiri. Niba uzi amazina yambwira. Icyo reka mbanze nkusobanurire. Wasasiraga no reka nyakubwira. Mbwira amazina noneho tunibaza impamvu koko. Urasanga ikipe iri ku isonga ni ikipe Bob ari kuvugira hano yitwa Rayon Sport. Rayon Sport ni ikipe amakipe yo mu ntara akunda kumvikana avuga ko ikunda kugirirwa favor n'abayobozi bahagarikiye mu kibuga, harimo abasifuzi. Hari inkundura yageze ko ndahita ntangirira ku ikipe ya Interforce, ndumva ari imyaka 2 ishize batombora n'ikipe ya Rayon Sport mu gikombe cy'amahoro. Rayon Sport iravuga iti twebwe ntabwo dukina. Ferwafa aragarutse ingingo Rayon Sport jya mu kibuga. Bavuga ati Rayon Sport idakinnye urumva twakwinjiriza hehe. Ubwo bijyana n'indi kipe ya kabiri turi kuvugaho ngo yohereje ibaruwa muri Ferwafa, ni ikipe ya PRFC. Hakaza n'ikipe ya gatatu, rimwe biraba ubundi ntibibe, bigendanye n'aho ituruka, ni ikipe ya polisi. Ayo ma ekipe yombi usanga icyifuzo ashatse ku makipe mato yarushaho ubushobozi cyubahirizwa hatitaye igitekerezo cyo mu makipe bifuza gukorerwa ibi nibi. None nkibaza icyo nakubaza, ubusumbane muri shampiyona y'u Rwanda buremewe, wabushyigikira? Ntabwo ari nyuri busubize ngo buremewe cyane ntibwemewe, kuko umushinga amategeko ugena imikino azi ko bigenda. Ariko dore ahantu wenda ngira ngufashe, ushobora kuvuga uti nshingiye ko aya makipe ari makuru afite abafana benshi. Reka wari uvuga urinsubiriza. Icya mbere
impamvu Rayon Sport bavuga ko bayishyira ku ibere iremfluensa umupira w'u Rwanda. yego tutaharize bagira bati Ubwinshi bw'abafana ubwabyo ni imbaraga. buburizemo twebwe bakeya Uretse gato ni imbaraga. Nk'ubu ushobora kuvuga ngo kuki Rayon Sport iri bukine na APR abapolisi na 200 baje ku kibuga AS Kigali yajya gukina uretse gato n'Agasogi akaba ari abapolisi bane baje kuri Randikuruza cyangwa mu gace mu gaki muri za modoka zabo zitwa gace zira ni za traffic zo kureba baparitse nabi. Ndimo ndavuga abandi baza kurinda umutekano imbere ugasanga harimo abapolisi baje muri Pandagari cyangwa bisi imwe mu gihe ya peri na Rayon biri bukine bajya muri za kamyo zabo ukabona zirashoranye ukagira ngo abapolisi bo mu mujyi barimutse bagiye i Nyamirambo cyangwa i Remera. Iyo biri bubere i Huye n'ubundi nuko abapolisi b'i Kigali bajya gutanga umusada kuba Huye. Icyo kintu gituma polisi ikora inama y'ukuntu izacunga umukino wa Rayon Sport na APR, ituma abaturiye stade bafite firigo barimo kwagura bwira undi ati wowe utagikora buntije ya firigo nkonjeshe. Wari ufite muco mumwe akavuga tuze kuza mfite ikiraka abaseriveri 10 akongeramo abandi. Izo mpamvu zose zishingiye ku gitugu cy'igitutu cy'abafana. Umuntu wese yisanga akirimo kukigobotora bitapfa koroha. Gusa mu buryo bw'amategeko no gusoma niho Ferwafa ikwiye gutandukanira na Scovia uri kuri mikoro uvuga just urimo kuvuga ibintu gusa uko abyumva. Ferwafa ikwiye gutanga igisubizo mu bihe byatambutse n'ibizaza ishingiye ku mpamvu zumvikana abantu baganira mu ofisi itarimo abafana bavuza induru. Hanyuma kuvuga ngo APR iri hejuru kuba itari hejuru, kuba ahubwo itari hejuru irimo abajenerali n'abasirikare n'abantu bose abo twubaha abo dukunda n'abo dutinya bose bafaniye ikipe. Izo ni impamvu zonyine zihagije ku ikipe kuba influence abantu benshi bikunda nayo. Ariko nayo Ferwafa nkavuga ngo nk'umucamanza ni nkakora kundi mu rukiko. Nari mu rukiko rumwe hari urubanza rurimo kuba rw'umunyacyubahiro hano, umucamanza arimo kubaza arangije abaza ufunzwe umuri imbere uburana aramubaza ngo honorable minister abona kumubaza ikibazo. Igihe cyose umuntu wakuzaniye ukimwita honorable ntago warucura deja wamaze gupfa mu mutwe kuko mu bwonko bwawe urimo uravuga ngo imbere yawe hahagaze honorable kandi hahagaze umunyacyaha mu mategeko cyangwa hahagaze ukekwa. Yego, niba abafungwa mutabita ba honorable nanjye ubwo twese turita amazina. Ni mu rukiko ntabwo umucamanza ashobora kubaza generali ngo afande geno ngo amubaze ikibazo, oya amwita amazina ye ariko akashyira kuko generali ari iranka niyo yabaye retired rigumaho na retired bakayongeraho haramaze ati generali wenda Bob bivugwa ko bagize ariko ntabwo ahaguruka ngo amutere risari kandi hari igihe abamurusha ranka. yego icyo nicyo Ferwafa isabwa guhagarara nk'umushinjacyaha cyangwa umucamanza uri mu rukiko akaburanisha icyabaye atarimo kuburanisha imbaraga zikikije uvugwa ku cyabaye. Urabona nka gavana sibyo? Perezida nyine wa Ferwafa gavana. Yego Nyentwari Alphonse. Gavana bafite ibibazo byo gutuma kuguma abona abantu bose ari ba honorable kuko buriya iyo dutangira kuvuga abantu ba honorable duhera kuri gavana kandi niho akagozi kuri we kacikiye. Yego.
rero akwiye kandi nzi ko ari umugabo w'inyangamugayo ubusanzwe gusa impungenge zihari kumenya niba ibintu by'imipira ametiriza no guhangana n'amanyanga n'ubucabiranya n'induru y'abafana abasha kubijera ariko ubundi n'umuganga ushobora kwicara akababaza ati iki cyemezo mufashe babashyize mu ruhame bakazana rubanda rukavuga ngo bajye bababaza musubize ayuredi mufite yo kudefanda icyemezo icyo nicyo kintu cyonyine kibura ariko muri rusange ndagira ngo murebe ejo bundi ubwo Amavubi yakinaga i Kigali yaranganyije byagenze bitegeye yaranganyije ubusa ku busa yaranganyije perezida yinjiye muri stade yewe ngira ngo Amavubi aratsinze kubera ko abaturage babonye perezida mwibuke ko mu mushyikirano uheruka umutoza w'Amavubi wungirije yari yamubwiye ati ku kibuga ntikiboneka nyakubahwa ati nimwe muzatuma ngaruka yego kumubona ku kibuga agarutse umukuru w'igihugu byasaga nk'aho ari igitego cya kabiri cy'Amavubi cyinjiye abaturage bafana ikipe ibintu byose icyo kintu cyatumye rero stade yuzura abantu bagakoma amashyi n'umukuru w'igihugu akagaruka Ferwafa ikwiye kukirinda nk'uko irinda imboni y'ijisho ryabo umukinnyi ukomeye bakamurika bamwicishe ruswa ngo asigare nk'ubu Amavubi bashobora kuba hari uwo yasize kuko adatanga akantu uwo yasigaye yanungunitse hari n'abo yatwaye kubera ko bashaka kuzashaka amakipe ariko bagomba kuba baraciye mu ikipe y'igihugu hari iyindi profile nini hari abo babereye abakomisiyoneri basize wenda basize Scovia wakinaga neza batwaye Bob kubera ko we bafite misiyo bazamuryaho ikipe yacu iratsinzwe bamanutse Kanombe basa n'inkoko zanyagiwe kandi wenda uwakadutsindiye bamusizi no kubera impamvu zindi uwo mwanda ni ukwiye gusuzumwa ugakoropwa mbere y'amasaha y'abafana babafata uza tuvuza induru njya mbona abafana turi hakurya nararebye ndeba ntiyandeba ukuntu abantu bose bashoreye ndabaza ni hano batitaye kumenya ngo umupira wafashwe nande ariko arbitre n'abatoza n'abakomiseri bo bazi uwafashe umukino nuko zikosa bo barimo barita ku tudetayi ntabwo bumva ingoma n'amafirimbi y'abafana nicyo abantu bakora politiki y'imikino bakwiye kutumva induru y'abafana bakareba amategeko n'amabwiriza n'icyagirira Rwanda twese akamaro nkunda iriya ndahiro ko yarahirira ngo ku inshingano afashe ngo n'icyagirira abanyarwanda bose akamaro yego yango n'abakuyobozi ba Ferwafa bajye baza kurahira twumve niba nabo bazarahira ko bazakora ibigirira abanyarwanda bose akamaro babivuga ariko ngira ngo baravuga ngo ni ntatiriye indahiro muri Ferwafa ntago bakwiye bya politiki abani ashobora nko kuvuga ngo ni ntatiri indahiro nzahite nandika icyete negura ku mpamvu zanjye bwite niba kubwe ngo barahirire mu nteko bajye barahirira kuri stade twese duhari bavuga bati ngewe perezida wa Ferwafa ndahiriye abafana amakipe yo mu Rwanda n'amahame y'umwuga w'imikino cyangwa amahame y'imikino ko natemukira abafana n'abakinnyi kandi nzaharanira ibyi bose Rwanda bose ubu ku buryo SG yahoze ari SG APR yaharanira inyungu za Rayon Sport kandi ari SG wa Ferwafa uwo niba ndimo ndavuga SG none se umuntu iyo yabaye perezida wa Sena cyangwa w'inteko hafi kwa politiki yaturukamo ariko ntago bikuraho aho ijambo umudepite waturutse mu wundi mutwe utari nk'uwe bakiga ku kibazo cy'umuturage Scovia gahanga yego rega abantu bananiwe abantu nimushaka mwemere ko keretse gufana bambwiye ngo nta discipline ibamo sinzi ubona byumvanye ushe muri comment ngo nta logique undi byakabaye nubwo abantu bamudafana ikipe imwe ariko kuba hari umukinnyi mwiza uri muri APR aragutsinda ariko urimo uravuga ubwo habonetse mwiza muri APR reyo nayo igomba kuba ifite mwiza uko muhiganwa buri umwe ashaka ibyiza biruta iby'undi niko murimo kuzamura cya cyiciro cy'imikino ariko iyo urimo kureba ukina neza aho kugira ngo ushake umurusha ukica uwakinaga ntabwo icyo bintu ari ubundi tuvuga ati wa wundi wakinaga neza reka mbanze mugire gutya ntabwo ushaka umwiza ahubwo uravuga ati uriya niwe nshaka ubundi mu marushanwa cyangwa tuvuga no muri business ngenda umunyamakuru wenda hari n'indi radiyo cyangwa televiziyo cyangwa YouTube dukora ibintu bisa nko kugira ngo
nshaka abahaka bajya kumuhakinga ahubwo ndubaka content irutiye duhanganire mu isoko ninzamuka nawe ashaka uko azamuka nazamuka nanjye nzamuka birangire guhiganwa kwacu bizamura business zacu aho kugira ngo guhigana byice bamwe mu bari muri business ariko nyine ibyo birasaba ko tuvuga ngo amaraso ya Kristo arasabwa kujya muri Ferwafa ariko Rayon Sport nidakina ku itariki 19 ama ya Mungu da no higiri ko kirezi kavuga ngo irivumbe ntizagaruka ngire ngo izahita isezera burundu nka yayindi nayo ngiye komanga ngo atuzi kavuga iti tutuvuyemo nta watugarura nta gushampiyona aryo nabonye imigendere y'abantu bahake ni sara umunsi nari nzi ngo aratashye ndimo mubaza ngo gasogiragura ngahe ngo nigiremo mu gitondo mbona namenye ko babikinisha n'eshatu ngo ni miliyari 3 oya ngena niwo bazango nangaye yera ntarandika message ngo irangire mbona yagarutse nabari no bintu ni imikino koko nkuko babikora twiyorora mu mikino turagushimiye ako se ugiye kuva ngaho kweri nta nakamacu urebye naba nkubonye utambonye rwose ewa ubwo bugura rinete uzanyitegereze kuko mu bibazo mfite ni harimo match nkutuma kanyu muzanzane jezi ya Chelsea ahirondere uzaza mite nkusubiza nzakongera ayindege ejedo yagusubiza ara Chelsea kinira mu we mujye ikinira hirandani ahirondere mu majyaruguru irondere uzanzane jezi y'uburu ya Chelsea ivuye ku cyicaro rwose uzaza mite nyagusubiza murakoze cyane rwose itandukanye itani bogos itandukanye itaniye Nyabugogo urumva biratandukanye imwe ivuye Nyabugogo indi ivuye ku cyicaro uzakamugurira Remera umubeshye ko wagakuye mu Bwongereza